Rwanda mwita ngo iki? Rwandan. Aha. Umurundi? Burundan. Aha, umukongomani? Congolese. Munya Cote d'Ivoire? Cote d'Ivoirean. Cote d'Ivoirean. Chabazi cyere frère cyageze muzo kutubwira umunye Cote d'Ivoire mu cyongereza yitwa ngo iki? Cote d'Ivoirean. Munya Senegal? Senegalan. Kukarundi kan. Munya Nigeria? Nigerian. Kuko karuga kuko ko nikazuma karumvikana. Ariko ahantu hari akabazo kuri Cote d'Ivoire. Aho amari hari ikibazo. Kuri Cote d'Ivoire nange niho byancaye. Aha umunyazimbabwe. Zimbabwe, Zimbabwean. Ntabwo mujya mubona se baruzwe ibisazi birirwa birukana mu muhanda. Nabarinda bazindera kuko nagezeyo. Sinzi niba narize mbasobanurira umusirikare umwe bigeze kuroga muri karitiye avuye Darifuru kubera ishyari ryari amafaranga babaha bavuye Darifuru. Ageze iwabo baramuruga. Yansanze indera naranamurwaje n'umugore we akajya amusura akambwira ati umbabarire umugabo wanjye ujye umundebera. Ko hariya yo muri abasazima muri mu gipangu iyo ufite umusazi ukurusha ubwenge ho gatoya arakurwaza. Uwo musikari naramurwajije hariya indera. We byagenze gute rero warozwe gute byagenze gute kugira ngo mu minsi yashize babonye ibintu uburyo warukaga ibintu bigiye bitandukanye n'inkuru aciye ku Murava News ariko abantu benshi bagira ubwoba. Buriya rero hari abantu hari uburozi bakunda kuvuga ngo bwitwa ngo intaraza. Uburozi bwitwira ntabwo buriya hariya nari mpfuye byari birangiye. Iyo najya kuri uramuvuzi wa gakondo uramuvuzi wa Kinyarwanda. Sirimba naravuye mu mubiri. None se ngo kwa muganga search kabiri ababivura. Burana agomba kugira search kabantera urushinge. Me. Kandi nk'umuntu warozwe yagiye search bakamutera urushinge. Biba birangiye. Uhita wumva. None se abantu rero bagira ngo bega abantu bagize ngo ni comedy ngo ni blague ngo ni iki ngo ibintu ngo rekareka ngo yaka ngo ntago ngo yarozwe ngo ntago yagize gute byagenze nibyo nyambwira abantu abagome hano hanze barahari abaruzi barahari abantu bafite imitima mibi ushobora kumusigara yanjye muri Amerika ho banywa na za cocaine ibyo rero byo kujya munyikangishwa ngo nzajye gusaba IOM imbabazi. Nta mbabazi nzabasaba mwamabyimwe. Kajo nabonye bavuga ngo ugomba guca bugufi ngo ukongera ugasaba imbabazi kugira ngo bagu. Mbabwire mabuno y'abanyuko. Haje sere na IOM. Ntawe nzongera gupfukamira n'umwe. Ugomba kubasaba imbabazi kuko wundi utabasaba imbabazi. Ngo uzagoma mu Rwanda ntuzigire ubarengana umupaka. Umva rero mbabwire Gashino. Izo Amerika zanyu muzazijyanira banyuko. Urumva nta Amerika nkeneye. Hani Kigali ngwa mitsingi ndiye nyama ntago nirirwa ndi gukoreshwa n'abazungu ngo njye koza imwe cyangwa njye kubaga ingurube harabirirwa babaga ingurube hariya yose ushaka kujya muri Amerika mugana akagwira nk'akazi ko koza imbwa ukajya umbwira ngo ukatwa tuvugana kuri WhatsApp ngira ngare gango tibre ngo nsigaye noza imbwa. Hani Kigali ndaryoshye ya Amerika yanyu ntayo nkeneye muzayijyanira banyuko. Hani Kigali ndaryoshye sindabura byeri mbo sindabura intore yanjye yonyine yakaburushete ndagatamira nakenera agafi gakaranze mu mavuta nkagatamira byo kunkangisha Amerika toka no amafaranga se gucyo bimeze bite iki agakiriya agakiriya karaya ko nturakabura bari n'ikimura amafaranga hani igituba kigura make hari iki gihumbi hari cya bibiri kurara ni bitanu wariye wana square muri Amerika ubwo ntibiba bihagaze gute ubwo icyama kigo cyagaza ngaye muri Amerika muri Amerika ko baguhera ubuntu baracuruza hari harega babuze abagabo igihumbi ntabwo abakobwa ujya ubona bajya baza kwirongoza inasi hariya nta muntu wubaha undi hariya nta muntu uruta undi akazi uba ukora mugenzi wawe niko abakora amasaha wakoze niwo mugenzi wakora muhembwa kimwe hari abahembera ku saha hariya ntiyazayirukara buri wese abangana n'undi hafi ya bose ahubwo hariya United States kintu wenda umuntu yakurusha
umuryango ushobora kuba uri hariya uri wowe wenyine wenda nta famille ufite aho aba ari ikibazo wirwana uri wenyine ariko iyo umuntu afite famille buriya ikintu umuntu ajya arusha indi United States mu muryango umva umeze nk'umuntu ubuzima bwaho wabumetirije ubuzi cyane ariko nyafite abavandimwe benshi baba United States mfite n'abagezeyo bahita bapfa bahita bapfa bazira iki yewe mfite mushiki wa papa yageze muri Arizona imodoka itimugura uyabura ni mushiki wanjye vumirana ni mushiki wawe vumirana ni mushiki wanjye duhuje ba mama baravuka vumirana ni mushiki wanjye duhuje ba mama urumva yageze akigerayo nta n'imyaka inga ibiri ishize umuhungu we w'imfura ahita apfa yishwe n'imodoka shangazi wanjye mushiki wa papa yageze muri Arizona imodoka ihita imugonga uwo mushiki wanjye nkubwiye rero uba Kansas niwe wari kunyakira ku kibuga cy'indege n'inzu yanjye ubu tuvugane baho bita Kansas Mississippi njye mbarwa nk'umujyamerika ni uko nananiranye aye kanongere nguhereza ikaze wo kubona ku cyane ibiganiro bya Kigali Magazine umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu mwina yitwa T Bless nanone T Boy T Biswege Baddest Bad Boy Bomo Class Yakubo by the top ambassador sound the machine with the mic please while this your blessings over blessings the top hustler Mr. Ambaman mwe tushaka nwa muhungu wasizwe amavuta ya mugisha number 1 on the mic the baddest abanyarwanda intumwa ya rubanda nushaka wongera ngo akasa mutwe intumwa ya rubanda ngaye imbere kuri kamera dufite yakamwana ebana yakamwana ni inshuti ya Kigali Magazine ngira ngo murabizi kwa kenshi ari yakunda no gukorera ari n'umunyamakuru abo ndagira ngo muzana mumpera amanota mumubwire niba kuko akazi ko kwa kano kazi arimo arakamerita neza bimeze neza ashaka kuyaza n'umutumirwa bikagenda neza amaze kuzana aho abatumirwa agera kuri babiri ariko bize neza ko ibiganiro byiye muriho muragenda mubikunda cyane katoya tumuhereza ikaze kuri musore yakabye so ndishimye cyane hari hashize igihe nagera kuri Kigali Magazine ariko Kigali Magazine ni yacu na ni y'abanyarwanda ni yaba bose bareba YouTube Kigali Magazine ntago aruvuga ngo ni ya runaka ni yacu twese ni y'abanyarwanda tugomba kuyireba paske iradusurutsa itugabanyiriza stress nababuraye bagaseka itugabanyiza stress nababuraye bagaseka sinzi niba ari kuvugaho ko aribyo niba ushobora kuba waburaye ukareba ibigare hehe wenda ushobora kubona ibiganiro ugasanga uragaseka imvune n'amamvunane y'ikintu iki wari ufite ugasanga birakiza ariko tukibaza ni mpamvu nongende ariko hari ikintu kibazo kimwe nagira ngo tugarukeho gato yakamwana mu minsi yashize mwabonye yari yaruzwe ariko arurwa n'umukobwa wenda iyo story niwe ugiye kuza kuyidusubiramo ayituganize neza uko uburyo ngo yagiye mu ndaga bikarangira indaya imurozi mukeka amafaranga hawe n'umudiaspora ariko bikarangira kugamahirwe tumurukishije akaruka byagenze gute ubundi njyewe amahirwe nagize nuko atanduza ibisazi bumba ndindera ntabwo mujya mubona se baruzwe ibisazi birirwa birukana mu muhanda n'abarinda bazi ndera kuko nagezeyo sinzi niba narigeze mbasobanurira umusirikare umwe bigeze kuroga muri karitiye avuye Darifuru kubera ishyari ryari amafaranga babaha bavuye Darifuru ageze iwabo baramuruga yansanze indera naranamurwaje n'umugore we akajya amusura akambwira ati umbabarire umugabo wanjye ujye umundebera ko hariya iyo muri abasazi muba muri mu gipangu iyo ufite umusazi ukurusha ubwenge ho gato yarakurwaza uwo musikari naramurwajije hari indera we byagenze gute rero warozwe gute byagenze gute kugira ngo mu minsi yashize babonye ibintu uburyo warukaga ibintu bigiye bitandukanye ni nkuru aciye ku Murava News ariko abantu benshi bagira ubwoba buriya rero hari abantu hari uburozi bakunda kuvuga ngo bwitwa ngo intaraza uburozi bwitwa ntabwo buriya hariya nari mpfuye byari birangiye iyo najya kuri uramuvuzi wa gakondo uramuvuzi wa kinyarwanda sirimba naravuye mu mubiri none sinzi ngo kwa muganga sashika biriya babivura buriya nagomba kugira sashika banterura urushinge me
kandi umuntu warozwe yagiye stashika bakamutera urushi biba birangiye uhita wumva n'ubisa abantu abantu rero bagira ngo bega abantu bagize ngo ni comedy ngo ni blague ngo niki ngo ibintu ngo rekareka ngo yaka ngo yarozwe ngo ntabwo yagize gute byagenze nibyo nyambwira abantu abagome hano hanze barahari abaruzi barahari abantu bafite imitima mibi ushobora kubona niboneye agacupa nkaka undi yakabuze yaburaye nose nk'uyu wankubise umugeri w'urubavu si sharise reba nk'uriya mukobwa wanduze ubuse ntiyaragiye kunkura ku cupa ariko se tuganireho gato ubundi byagenze gute kugira ngo urugwe mwari mwasangiye ko banamushyitse bakamukwereka mu maso kamvuga ngo uramuzi byari byagenze gute tubwire ukuntu byagenze iyo story isanzwe ngiwe ahubwo ishyari yagize hari undi mukobwa baturanye none mu minsi ishize nagiye ari mu gitondo uwo mukobwa wundi bamwita Fanny ako ntabwo ari Fanny uriya bosi wanjye uriya Fanny TV show undi mukobwa witwa Fanny nagiyeyo ndarayo nirirwayo duteka inyama turarya none wa wundi kubera ko baturanye uriya wanduze niho yagiriye ishyari kuti umushenzi abure kuzi wanjye ajye kwa Fanny weyo duteka inyama turakaranga karitiye yose kureyo njyewe buriya n'umukobwa uzagira amahirwe akaba umugore wa yaka uzaba utombeye umugabo uzi guha burange niyo nashye navuganye n'umukobwa nyura kuri busheri kiro cy'inyama pana utunyama ikiro kiro cya ruti ugomba kunyura kuri busheri muri babiri mukakinyinyira amaye naho ubundi abarozi barahari mujye mwitonda mwa bantu kandi ikintu abantu bicira abantu ni ishyari nta kindi umuntu yakurwa ngo ni uko wamwinye ku cupa wamwinye ubwo se nk'uriya ko yaranyishe kandi nawe ngiwe pe nka muhabarasiyo afite akana gato y'umugabo yamutanye nkagura utwenda iki ariko ishyari rirahari mujye mwitonda mwa bantu ndebera ukuntu yaranywe ku cupa nibyo njya mbabwira mwa bantu niba ubonye agacupa kagotomere ejo tuzapfa tubisige iby'isi nibyo njya mbwira manibu kuri ekiserage ari kumbaza ngo mbese ngufite uwe mupango urumva wifuza kuzaba iki njye narababwiye ntacyo nkeneye kuba cyo ningira amahirwe nkabona aka gacupa nkabona udufaranga two kwishyura geto nkabona nariye naramutse amahoro nta bipangu nifuza nta mamodoka nifuza mwe muri guteganya rero ngo ejo ngo muzagura amamodoka ubwo hari n'abashaka kuzaba ba perezida mwiyamamaze ejo bundi ni amatora niba uzaba perezida wiyamamaze ejo bundi si amatora mu kwa karindwi bivuze ngo ubahaye rugari urababwiye ati ikaze kabisa mugire mute ati mwiyamamaze ariko se yaka nk'ubu uramutse ugiriwe nk'icyizere ukaba umuyobozi washobora kuyobora abaturage izina ry'imana ngiwangire umuyobozi nabicisha inkoni gute se nase umuyobozi ni ugukubita nakubwiye ngo agasuzuguro kayo nabakubita ku buryo aho gasuzuguro kabashiramo egizagiti kubita abaturage ntibyemewe rero oya barasuzugura uzi umuntu bakubita ni igisambo cy'ibyo nacyo kidashaka kurwana buranga nuza nka gisegeti wamumereza namwicisha inkoni wamukubita ntabwo ajya yumva afunze umutwe ntabwo nk'ubuyobozi buri bugakubita nawe ndanga na kazungu wamaze abantu yica abantu kazungu wamukorera iki umugande yaravuze ngo kongomani birarungu asikiye utamunyujijeho rungu zo kubita ikibuno abanza yumva ukuntu inkoni iryana ntabwo yumva buriya gisegeti wamufata akamukubita rungu nk'eshanu cyangwa se tukoze mu kubita ku kibuno yahita ajya ku murongo biriya arahaze ari kurya ubugari abana be bari kurya ubugari abandi ari kubashora imbere ya mashini igana zatukuye pasiteri we nta kibazo afite iwe ari kurya abana be bariye yarangiza akajya hariya akabyimba agasuragura ari gusurira abandi baburaye
kuzi gusurira umuntu ushonje we wari ukajya gusurira umuntu ushonje ari gusuragura hari abandi baburayi turi baba bari abahunze imirima yabo for example ngari watch masisi de abantu bahunze imirima yabo abantu bataye inka zabo bari bimereye neza kubera gisegeti ngenga ugikumbura ugikumbura muri Kongo ngenga bitekereza afite ya ubaguzi buri kibazo cya Kongo ngenda kizi neza ni umvuko se yaka bavanga ikibazo cya Kongo urakize wowe umunya politique reka nze nkugusobanura soba vuga ngewe sinjya ni yindimi ikibazo Kongo ifite ni ikibazo kimwe gusa kandi cyoroshye Kongo nani ikibazo ifite gikomeye ikibazo ifite Kongo ni ikibazo bita ubaguzi amacakubiri nico kibazo cyonyine ifite kandi Kongo irimo amoko agera muri 400,000 kubera ko ni igihugu kinini kirimo abantu benshi batandukanye kirimo abantu benshi ariko Kongo ikibazo ufite tutanagiye kure ni ikibazo cy'amacakubiri cyo bita ubaguzi I'm not sure. Sharago bizabahira izina ry'Imana ese yaka riwe nk'icyizero ukaba wenda ukaba wenda ukaba wenda nk'umuyobozi wa Kongo gisegeti afite ingenge bitekereza wenda nk'umuyobozi wacu gisegeti ibanga wakoresha mu kuyobora abaturage ubwere byivugiye gisegeti ni kigorye afite politike mbi afite ingenge bitekereza mbi y'amacakubiri Arama cyakuri rero nate irangye nyabitekezo nitamuvamo kiri igihugu ntabwo azacyubaka uramutse ubaye nk'umuyobozi wako for example kugiye cyamumbutu ngiye mvuka kugiye cyamumbutu eh wowe uvuze mu gihe cyamumbutu akiyobora Kongo wabonaga hari kibazo cyari kiri muri Kongo kandi ni mumbutu nde mumbutu mumbutu sese kungwendwa za bank gasubira mumbutu mumbutu sese kungwendwa za bank wabonaga hari kibazo cya bantu twari sanzuraga tukadia tukanywa batu bote na bakumuzura kuna problem akini depuis mumbutu aratoka njo problem zilianza problem za ubaguzi kuvuga ngo ayo macakubiri rero afite ramutse acitse byagira gute byagenda neza ese wowe uramutse uhawe ugize nk'ubu ugize nk'amahirwe ukahabwa wenda nko kuyobora Kongo akakubwira ati uyaka mwana agiye kuba president yaka mwana Kongo Kongo nago apfa kwishobora kuko abantu nawe ni wayishobora se gufata bad ideology bamaze gufata ngenga bitekereza umwe buri ngenga bitekereza ubona nk'inama wamugira ariye kugira ngo wende iyo ngenga bitekereza iveho muri veho muri Kongo nawe ni yabishobora arega gisegeti sinana murenganya afite abantu bamuri inyuma bamubwira ati nukora ibi ariko byose bira bituruka ku kiburi gufunga umutwe cyangwa se sinzi ko ikiburi bakita mu kinyarwanda kiburi be babona si yabona comprendre kiseketi kama punguzi re kiburi sere batamuvunja kicu tere batamuvunja kicu nibenye ikona babandi babana umunsi ku munsi niwe bazamumena umutwe babwe gisegeti wafite urabona hari ukuntu ugendera muri groupe wenda ufite ijambo ugatinya kuvuga ukuri kubera abantu muri kumwe babandi bakugenda hafi ugatinya kuvukira ariko kuruka kumva ariko ugatinya kuvuga kubera abantu muri kumwe bakwakiserera ngo yango bikore gutya ukagendera ku bantu bakundi bamuka groupe runaka byo kavuze akaba ari byo ugendera ugatinya kuvuga kuri gisegeti ni kwa gisegeti burarakoreshwa
Ndisege tukurara kuzi ariko abantu baba bamuri hafi babanda kukorana nabo niba bamwakiserera agakora ibyo bamubwiye. Ariko gisege tubwe ukurara ashobora kuba agendera mu kigare gisege tina nta bushobozi afite bwo kwifotera icyemezo ashobora kwibeshya gato bya byiheba bari kumwe nabyo bigahita bimurangiza. Gisege tukurara kuzi akora rero ibyo bari abagenzi be bamubwiye cyo mbwe ngo umunyarwanda umunyarwanda umuntu mubi nakavuga ati none se wakwanya ibyo abandi bakubwiye kandi muri kumwe basugura abandi. Iyo urebye ubona byibuze amahirwe angana iki kugira ngo cya gihugu kizagire amahoro? Ni igihugu cyiza ariko gituwe n'abantu bafite imyumvire ntazi ukuntu imeze, kirimo umutungo nk'uriya amahoro imitungo nk'iriya. Kereka Imana nimanuka ikaza hari igatura muri Kongo naho Kongo amahoro yayo amahoro ya Kongo. Ngiye mvuka muri Kongo nabaye mu gisirikare cya Kongo ingengabitekerezo ya Kongo ndayizi. Kongo kugira ngo izagire amahoro keretse ari Imana ije igaturara muri Kongo kabanze ngo uritabe ndashe. Yes. Yes, yaka mwana. Onari ngiye kugura igifege yanjye ngiyewe undi ntore undi sigara y'intore naratoranyijwe. Sigara turanyije. Ngiye nago ndi babana bagura sigara bakajya kwinywera muri toilette bari kwisha ababyeyi babo. Na mama nubwo nawe ngira na papa nubwo nawe ngira. Nayinywera no muri salon bahari. Yavuga nka mutera icyuma nka wa muhungu. Ikiyobyabwenge udashobora kuba wanywa n'iki? Urumogi nararuretse ariko usigara ndayinywa kapita imitsingi kanjye rwose ndakanywa bya bindi muvahora ngo muzajyana muri Amerika ngo ka mitsingi kanjye ngo musigara yanjye muri Amerika ho banywa na za kokayini. Ibyo rero byo kujya munyikangishwa ngo nzajye gusaba UN imbabazi nta mbabazi nzabasaba mwamabyimba. Kaje unabonye bavuga ngo ugomba guca bugufi ngo ukongera ugasaba imbabazi kugira ngo bagu njye mbabwire mabuno y'abanyuko haje seri na UM ntawe nzongera gupfukamira n'umwe. Ugomba kubasaba imbabazi kuko utabasaba imbabazi ngo uzagoma mu Rwanda ntuzigire ubarengana umupaka. Umva rero mbabwire gashino izo Amerika zanyu muzazijyanira banyoko urumva nta Amerika nkeneye hano Kigali nywa mitsingi ndigiye inyama ntabwo nirirwa ndi gukoreshwa n'abazungu ngo njye koza imwe cyangwa njye kubaga ingurube harabirirwa babaga ingurube hariya yose. Ushaka kujya muri Amerika mugana kakwira nk'akazi ko koza imbwa ukajya umbwira ngo ukatwira tuvugana kuri WhatsApp umbwira ngo arega ngo tibure ngo ubwo nsigaye noza imbwa. Hano i Kigali ndaryoshye iyi Amerika yanyu ntayo nkeneye muzayijyanira banyuko. Hano i Kigali ndaryoshye sindabura byeri mbo sindabura intore yanjye yonyine yakaburushete ndagatamira nakenera agafi gakaranze mu mavuta nkagatamira byo kunkangisha Amerika toka na amafaranga se gucyo bimeze bite iki agakiriya agakiriya karaya ko nurakabura bari n'ikimura amafaranga hari n'igituba kigura make hari ikigihumbi hari icya bibiri kurara ni bitanu wariye wane square muri Amerika ubwo ntibiba bihagaze gutukura cyamacyo cyo cyagaza ngai muri Amerika. Muri Amerika ko baguhera ubuntu baracuruza hari harega babuza abaga. Igihumbi nago abakobwa ugibona bajya baza kwirongoza inasi. Hariya nta muntu ubahundi. Hariya nta muntu urutundi. Akazi uba ukora mugenzi wawe niko abakora. Amasaha wakoze niyo mugenzi wawe akora muhembwa kimwe hari abahembera ku saha. Hariya ntiyazagira ukwara buri wese abangana n'undi hafi ya bose ahubwo hariya United States kintu wenda umuntu yakurusha umuryango ushobora kuba uri hariya uriho wenyine wenda nta famiye ufite aho aba ari ikibazo wirwanaho uri wenyine ariko iyo umuntu afite famiye buriya ikintu umuntu ajya arusha indi United States ni umuryango. Kumva umeze nk'umuntu ubuzima bwaho wabumetirije ubuzi cyane ariko nge mfite abavandimwe benshi baba United States mfite n'abagezeyo bahita bapfa bazira iki yewe mfite mushiki wa papa
yageze muri Arizona imodoka itimuguha oya wura ni mushiki wanjye vumirana ni mushiki wawe vumirana ni mushiki wanjye duhuje ba mama baravuka vumirana ni mushiki wanjye duhuje ba mama urumva yageze akigerayo nta n'imyaka inga ibiri ishize umuhungu we w'imfura ahita apfa yishwe n'imodoka shangazi wanjye mushiki wa papa yageze muri Arizona imodoka itimugonga uwo mushiki wanjye nkubwiye rero wa Kansas niwe wari kunyakira ku kibuga cy'indege n'inzu yanjye ubu tuvugane baho bita Kansas Mississippi njye mbarwa nk'umunyamerika ni uko nananiranye ariko mbarwa like American ufiteho n'inzura numvisha baba bavuga mvuga arakabaza umuntu yambajije kuri Serage umunyarwanda bamwita Rwandan umurundi bamwita ngo iki Burundan niba ari Burundan umunyakote d'Ivoire ni kote so okay muri comment muze kudusobanura tubwire nyo mu munyakote d'Ivoire amwita ngo iki Cote d'Ivoire iki Cote d'Ivoire bo muri comment muraze kudusobanura Cote d'Ivoire bo umugande Ugandan umukongomani Congolese Je suis congolais. Uratubwira uri ni ubwo ni mu cyongereza umunyarwa abanyarwa umunyarwanda amwita ngo iki Rwandan aha umurundi Burundan aha umukongomani Congolese munya Cote d'Ivoire Cote d'Ivoirean Cote d'Ivoire ar cyabazi cyere frane cyongereza muze gutubwira umunye Cote d'Ivoire mu cyongereza yitwa ngo iki Cote d'Ivoire munya Senegal Senegalan, kukarundikan. Munya Nigeria. Nigerian. Kukaruka, kuko ni kazi makarumvikana. Ariko ahantu hari akabazo kuri Cote d'Ivoire. Aho hari hari ikibazo. Kuri Cote d'Ivoire nanjye niho byancaye. Aha umunya Zimbabwe. Zimbabwe, Zimbabwean. Umunya Zimbabwe ni guki? Zimbabwean, Zimbabwean. Yakamwana urumwana mwiza kabisa ngira ngo ni yakamwana tutimo turaganira rege ni Kigali magazine nyaboneka mukore subscribe kugira ngo tujye dukomeza tubakubita shot bakubita shot bakubita show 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 episode kuri episode uyu munsi rero yari umutumirwa yakamwana kuri Kigali magazine ciao murakoze cyane kuri subscribe minaitwa T Bless wakwitanga ikibyandike muri comment ciao ciao.